Hi guys, nk'ibisanzwe rero aracyari Fabu TV, nk'uko dusanzwe tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye n'ubumenyi bwinshi bugiye butandukanye, uburyo ki ushobora gukoresha YouTube yawe, YouTube channel, ukinjiza amafaranga. Abantu benshi ntibakunze kubimenya cyangwa se bakagira account ariko ntizibashe kwinjiza. Uyu munsi rero twifuje kubereka uburyo ki ushobora kwinjiza amafaranga yawe kuri YouTube yawe channel, ukoresheje cyangwa se uhinduye location. Uyu munsi turaza kubereka uburyo ki wahindura location cyangwa se igihugu, ukabasha guhembwa n'uru rubuga rwa YouTube channel. Nk'ibisanzwe rero hari abantu benshi badasanzwe babimenyereye ko iyo ushyizeho location yo mu gihugu cy'u Rwanda, u Rwanda ruri mu bihugu bidahembwa na YouTube. Ushyiramo ibindi bihugu, ushobora gushyiramo Malawi, Zambia, ugashyiramo USA, United States, ugashyiramo Canada n'ibindi, ukabasha gukorera inote zirenze izi ngizi. Nta kundi rero, ushobora gukurikira videwo zacu zose, mbasaba kugira ngo utari wakanda subscribe abanza akande subscribe kugira ngo ajye abona ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Nk'ibisanzwe rero, kurikira ino videwo yose kugira ngo ubashe kumenya uburyo ki wakoresha Google yawe cyangwa se jya kuri YouTube application nk'ibisanzwe. Numara kuyemezaho, uraza kuri account yawe. Njye account yanjye iri hano hasi nk'uko mureba kariya gaflèche aho kari, ubashe kuba wakwemeza kuri account yawe hahandi haba hari ifoto, abenshi iba iri hejuru. Ukanda kuri account yawe, ukaza hano rero ahantu handitse setting hejuru. Hari igihe haba hariho ubudomo bubiri, butatu cyangwa se hariho setting, ukabasha kuba wakwemezaho kugira ngo ubashe kubibona neza cyane. Ukemezaho hariya kuri setting hejuru kuri profile yawe ya YouTube channel. Wamara kwemezaho, bakaza kuba bakwereka, murategereza gatoya murebe ino videwo uko igiye guhinduka. Baraza kuba bakwereka amagambo menshi agiye atondekanyije nka family center, general, account, data saving, autoplay n'ibindi, ariko uraza ugahitamo general. General, uraza ugakanda kuri hano general rero, ukabasha kuba wakurikiza amabwiriza kugira ngo ubashe guhindura location yawe, kugira ngo uzabashe guhembwa n'uru rubuga rwa YouTube channel. Mbashishikariza rero gukomeza kureba videwo zacu, ukazamu hepfo y'ino videwo ukareba link tuba twatanze kugira ngo ubashe kuzemeza, ubundi ujye ubona videwo zakungura ubumenyi kuri YouTube. Nk'ibisanzwe rero, umaze gukanda kuri general, baraza bakakwereka location. Hariya location haba harimo igihugu udashatse, haza kukwereka voice search, language, ukakanda hepfo yayo. Ubwo hejuru haba hari ibindi, uramanukamo hagati ugakanda ahantu handitse location. Wowe haba harimo u Rwanda cyangwa se harimo Uburundi bitewe n'aho uherereye. Twebwe rero twarangije kubikora, harimo United States, ariko we hashobora kuba harimo u Rwanda, hashobora kuba harimo Uganda, hashobora kuba harimo Uburundi. Ukemezamo igihugu ushaka kuba washyiramo, shyiramo Canada cyangwa se ushyiremo USA, United States, ushyiremo Zambia, ushyiremo Malawi, ushyiremo biriya bihugu bindi bihembwa n'uru rubuga rwa YouTube channel. Nk'ibisanzwe rero, turaza muri videwo zikurikiye kubereka uburyo ki ushobora guhindura account yawe neza cyane. Ibisanzwe rero, reba ino videwo ubashe kumenya byinshi cyane. Turaza kubereka application ushobora gukoresha kugira ngo wa editinge videwo yawe neza imeze fresh. Turaza kubereka uburyo ushobora kuba wabona subscribe. zigiye zitandukanye ku buntu. Nk'ibisanzwe rero, iyo umaze kuva hariya bahita bakwereka, uhitamo, ubona ibihugu byinshi bigiye bitandukanye, ugahitamo igihugu ushaka. Twe twahisemo rero.